kanyoni mu kirere. Ubumeze neza ntari bindi nka kanyoni mu kirere. Kayaga kuchiaga tumbirenye biri mu mazi akazuyazi nicyo twita active love yo irwana active love twigumire mu active love active love active love shora kumva ko mbamerewe iyo ndi kumwe nawe nagubyumva ariko urabibona mameze neza akanyamuneza kakandenga bikagaragara ururi perfect naguruuri suspect mbega urukundo ururi perfect naguruuri suspect mbega urukundo ni active ni active ni active mameze neza ntari bindi nka kanyoni mu kirere iyo turi kumwe mba mfite ibyishimo bidasanzwe ubu meze neza n'ukuri ni nka kayaga ku kiyaga cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi nibyo twita active love yo irwana active love twigumire mu active love active love benshi bifuza kumera nkatwe kuko babona bihebuje bazaze tubigishe amasomo y'urukundo maze nabo bumve uburyohe bwo gukunda ugakundwa biyumvire ku munezero utavangiye umeze neza nari bindi nka kanyoni mu kirere kayaga kuchiaga cyangwa ibirenge biri mu mazi y'akazuyazi nicyo twita active love yo irwana active love twigumire mu active love active love active love uru rukundo ni rugerama active love, active love, active love, active love.